Umugani wa Ruhuga rwa Ndagije. Habayeho umugabo akitwa Ruhuga rwa Ndagije, akaba umutunzi cyane, yari afite ubushyo bw'inka atunze ibintu byinshi. Yari atunze ubushyo bw'inka n'intama nyinshi cyane, ariko atagira abana. Ruhuga yari afite inshuti ye y'amagara bakuzura cyane, bakagenderana, bagatumirana. Ruhuga wa Ndagije yagenderera inshuti ye bakanywa, bakivuga, bagaseka, bakishima. Ariko Ruhuga we ntiyasekaga na rimwe, igihe cyose yahoranaga agahinda. Nubwo inshuti ye yabaga inezerewe cyane, ariko we ntiyigeraga yishima cyangwa ngo aseke. Iyo nshuti ye nayo yaba yamugendereye nanone bagaseka, bakishima, Ruhuga we ntaseke, agaceceka. Maze inshuti ye yamureba mu maso nayo ikababara, bikababaza inshuti ye cyane. Hashize iminsi myinshi inshuti ye iramubwira iti: "Twaruzuye kuva kera, ariko untera agahinda. Igihe kinini iyo nicaye nk'umuntu w'inshuti yanjye ngutekerezaho, agahinda kakanyica. Kuko ngushimisha ntacyo ntagukoreye, naguhaye inka, narakugabiye, ariko ntujye useka. Ndetse n'iyo naje iwawe ngerageza ngo wishime nkagutura, nkahora nkuha inka ngo ndebe ko wakishima, agahinda kakava mu maso. Bikaba kwa kundi ntuseke. Ese nzagukorera iki inshuti yanjye?" Inshuti ye iti: "None iyo ngeso yawe mba numva imbangamiye. Mba numva guhora nishimye, mugenzi wanjye atishimye bimbangamiye. Mbona rero bigiye kuzaduteranya, twangane rwose burundu." Ruhuga rwa Ndagije n'ijwi rituje ati: "Erega buriya hari impamvu ibitera, ntabwo nakishima ngo bishoboke." Ruhuga rwa Ndagije ati: "Shaka inzoga nanjye nshaka indi, maze tujye ahiherereye n'ahantu hatava izuba, maze nkubwire ikimbabaje." Ati: "Sinakifuza gutakaza inshuti nkawe y'inkoramutima. Wambaniye neza, ntabwo nakifuza kugutakaza mu buzima. Niyo mpamvu mu nshuti zanjye zose mpisemo kuzakwicaza ahantu hatava izuba, nkakubwira impamvu ntajya nseka, ntajya nishima. Ndetse n'iyo wampa ibya mirenge biragoye ko nakishima. Icyakoze wowe kuko ubabazwa n'agahinda mfite, tuzicare tuganire nkubwire agahinda kanjye." Inzoga barazishaka bose, bajya ahantu hatava izuba. Ruhuga aratangira abwira inshuti ye ati: "Uri inshuti magara, reka nkubwire ikiri ku mutima wanjye. Umva rero ikintu gihora kimbabaje, kandi nimbikubwira ubyakire, wakire agahinda kanjye unyakire uko ndi." Ati: "Ikimbabaje ni uko ntunze inka, nkaba ndi umutunzi rwose, n'ibintu byinshi ndabifite, ariko singira urubyaro." Inshuti ye irababara cyane iti: "Nibyo nari ntegereje ko umbwira. Ariko se niba udafite urubyaro bivuga ko utazigera useka?" Aramusubiza ati: "Ni agahinda utakiyumvisha, umutima wanjye ntujya wishima." Inshuti ye iti: "Njyewe ntacyo nabikoraho, ariko uzashake inzoga nziza maze nanjye nshake indi, maze tuzajye kwa Mashira ya Sabugabo kuraguza, turebe ko agahinda ufite kazashira. Njya numva ngo hari abandi yabikoreye, agahinda karashira. Nta kindi mfite nakumarira, nzaguherekeza tujye kuraguza." Ruhuga ati: "Ibyo nabyo." Ashaka inzoga nziza, amaze kuzibona abwira inshuti ye ati: "Inzoga narazibonye, tuzagende ndebe ko hari icyamara agahinda." Inshuti ye iti: "Tugende." Barazikorera baragenda. Ngo bagere ku musozi wo hakurya yo kwa Mashira, asanga umukobwa w'impazi ya Magama, akaba mushiki wa Mashira. Akibabona arababaza ati: "Murajya he mwa bagabo mwe?" Abagabo nabo bati: "Hari aho tugiye." Umukobwa ati: "Nimunsogongeze kuri izo nzoga, kandi ndabiruzi nta handi mugiye hatari kwa Mashira, niho muzijyanye mujya kumuraguzaho. Agiye ngo kuzapfusha umwana w'umukobwa, kandi arahisha n'urugo." Abagabo bararebana bati: "Se uyu nawe araragura?" Bati: "Twikomereze urugendo, ntawamenya." Baragenda, bataragera kwa Mashira bacumbikaho. Bukeye inzoga barazisiga, baragenda no kwa Mashira, bajyanywe no kubanza kumutata. Bahingutse mu irembo, Mashira ati: "Murajya he na kariya gakobwa kantutse? Ni agacuti kanyu." Ati: "Kariya gakobwa kazatwara inda." Ati: "Nimuzisubiraneyo izo nzoga, ndazanze, kandi nanze no kubaragurira kuko ari inshuti yanyu uriya mukobwa." Ati: "Nimugende baragurire." Abagabo bati: "Se uriya mukobwa ko tutamuzi, turamukura hehe?" Baraganira bati: "Reka tumwinginga hari turebe ko yatubabarira akaturagurira." Ati: "Nimusubireyo nanone, nimwumve mu maso." Basubira inyuma, basanga wa mukobwa. Bagezeyo baramubwira ngo nabaragurire. Uwo bari basanze yanze kubaragurira. Umukobwa ati: "Sinababwiye ko ari umuntu mubi, ntiyabaragurira." Impazi ya Magoma aza kumenya ko musaza we yamututse ngo azatwara inda y'indaro. Bamuha izo nzoga arazinywa. Arangije abwira Ruhuga Rwandagije ati: "Untambire inda y'indaro, ngutambire iyo kubyara." Ruhuga Rwandagije arongora Mpazi ya Magoma, amutambira inda y'indaro, undi nawe amutambira inda ibyara. Inzoga zisigaye z'ibice, dore ko zose Impazi ya Magoma yari yagiye azinywaho, abwira Ruhuga ngo naziteranyirize hamwe maze azikorere, agende azisembuze izindi aziturire, ngo azatekeshe n'ibishyimbo bashyiremo amavuta n'umunyu, kandi akanishe n'inkanda nziza n'umweko wayo, ashake n'ubutega bwiza bw'igikaka, azabijyane nk'umuntu ujya ibwami, kandi ngo anyure mu ishyamba, ngo azahasanga agakecuru kari nyirasenge. Ati: "Uzicisheyo nk'ujya gusaba igishirira." Amuragurira ko ari ako gakecuru kari nyirasenge se yahemukiye kamubujije kubyara. Ati: "Uragashyira ibyo bintu byose nkubwiye gushaka." Umugabo ati: "Nzabikora, icyo ako gakecuru kazansaba cyose nzakigaha, ariko nzabona urubyaro." Nuko umuhungu muzima ajya kubishaka. Amaze kubibona ati: "Icyo yansaba cyose nzakimukorera, ariko mbona abana." Aragenda n'aho ako gakecuru kari kari, ibintu arabicumbikisha, acaho ajya gusaba igishirira nk'uko bari babimubwiye. Agakecuru karamubaza kati: "Aha hantu hagejejwe n'iki, ko nta muntu uzi aho mba?" Ruhuga ati: "Nabonye akayira, mbona n'umwotsi, mbona ko hari abantu bahatuye." Arakomeza aganiriza agakecuru, arakabaza ati: "Muri iri shyamba wahaje uti?" Agakecuru kati: "Ni umuruho wahanzanye maze gupfakara. Musaza wanjye yanga kunyubakira, yarantaye, nta na kimwe yigeze amfasha. Mbuze uko ngira, ncaho niyizira muri iri shyamba, mwana wanjye, ndahatura. Singira iyo mva n'iyo njya, dore nararushye, nta mugabo ngira." Nuko ahamagaza amata aha abana, ahamagaza n'inzoga azitura ka gakecuru, ahamagaza n'ibishyimbo aha abana, bararya birabashimisha, ariko ka gakecuru katazi ko bagira icyo bapfana. Nuko agakecuru kamaze guhaga, kabonye n'ibyo kagiriwe byose n'Umunyarwanda, kati: "Yuuu!" Kati: "Ubonye Umunyarwanda ngo andutire Ruhuga wandagije?" Kati: "Ruhuga rwandagije ntakabyare, ntagaheke." Undi aramubwira ati: "Erega niwe ngewe uri kuvuma, mukecuru." Kati: "Ye, enda ibyawe, sinamenye ko ari wowe." Kikuramo na ya nkanda n'ubutega yari yagahaye, karabimuhereza, kati: "Fata ibyawe, ntacyo mfana na Ruhuga wandagije." "Mukecuru, mbabarira, sinari nzi n'ibyo bagukoreye, nari ntarabaho." Ati: "None ngewe nje kugutarura no kugukura muri iri shyamba, wo kuba wenyine, njye no kukubakira." Umukecuru ati: "Ntabwo nkunze." Ati Ruhuga ati: "Nushaka unyumve, ndashaka kugutarura nkagukura muri iri shyamba." Umukecuru aracururuka ati: "Ubwo uri umwana wanjye, enda nkwereke icyo unkorera, nugikora ndamenya ko unkunze utambeshye." Mukecuru ati: "Enda karaba urye izi mboga." Ruhuga ati: "Murakoze, mubyeyi." Undi arakaraba arazirya. Arangije umukecuru ati: "Ubwo uriye izi mboga zanjye urankunze, nuko noneho ndemeye, tugende." Arangije barahaguruka baragenda, ajyana n'abana be. Bageze mu nzira agakecuru kati: "Ubyare uheke, mwana wanjye." Karongera agasubiramo kati: "Ubyare uheke, mwana wanjye." Ruhuga ati: "Murakoze." Bageze iwabo wa Ruhuga, Ruhuga yubakira umukecuru ari we nyirasenge, amuha n'ibyo yari akeneye byose. Umukecuru arongera abwira Ruhuga ati: "Ubyare nanone uheke, mwana wanjye." Hashize igihe gito umugore wa Ruhuga arasama, arabyara, abyara abahungu n'abakobwa. Ruhuga aranezerwa cyane, agira ibyishimo atigeze agira. Noneho ya nshuti ye yaza ngo bishime we na Ruhuga, Ruhuga akishima, akizihirwa, agaseka, ibirori bikagenda neza, bagaseka, bakabyina we n'inshuti ye. Ruhuga aratunga, aratunganirwa, noneho agira abana n'ibyishimo. Si njye wahera, hahera umugani wa Ruhuga Rwandagije.